mbese mbabaze, mbese wuditse ntushobora gutandukana ugatamuruka kugeza uko byose byadusohoreraho tugakomeza gutuza tugategereza ibizaza? Gutinda gutonda ubutaraga, gutinda gutatanya abatarowe, kandi utari witanze burundu agatangira gutongana agira ati: erega niko byahoze kandi niko bizakomeza, mbega kaga, ngo niko byahoze. Ngibyo ibyo twari twiteze, twari twarabitegeje, twibwira ko mu gihe cyabyo tuzaba dukangutse. None dore ibitotsi bitatse mu maso. Gusinzira bisigingiza ibisonga, gusinza bisuzuguza umusomyi, gusinza bizonga umugenzi, gusinzira bisesa gusenga bigasigara bizabiranya kandi bigasenya n'insika. Sanga wasinzire ku nzira, umugenzi arakubwira, nezera buhoro warasinzira sangwa n'ibisonga bya Satani, asigara asabiriza asesa amara asigaye hose. Singira umugenzi arakubwira nanone, abagenzi batatu basinzira iruhande rw'inzira nziza izanira ubugingo abazuwe, azakubwira bazonzwe n'ibizonga bidasize n'inzobere. Intwari mu Kristo bimutura hasi, bimutesha gutumbagira, bimutandukanya n'igitabo gitoza abazataha. Zitontomye aratinya, atangira gutitira, bimutesha gutambuka. Yo, mbega ibisambo byasaba usanzwe asenga, asigara asongwa n'ibisonga bya Satani. Yego, usanzwe asinziriye, asongwa nta gusamba, nta no gusingira inkota. Usigaye usanga n'usenga senga n'isindwe, hatabayo gutabarwa n'uwasogongeye isonga y'amacumu dusongwa, twazasanga umusonga wadusigengije. Ye usinzire we, kanguka, Uwiteka abone uko akumurikira. Kanguka, niyo ntera mu kanwa ka jambo, kanguka, kanguka, dore byatinze. Ibisi ibitotsi ibi n'ibisongo. Data dukunda, udatuza kutugirira neza, dutabare naho ubundi twazashira. Nzi ko twaranira kudutwara, twara imitima yacu yigirira iyawe, kuko no kwigwa bitunanira ndakwinginze. Data mwiza, utwumva, utwigirira abawe, utwiyobore, kuko twese twayobye, dore twese twahindutse intatane, turataka kuko gutanga kwawe kwatwiyegereje. Turwaye ibitotsi ibi bitwara, bigatwara n'intwaro. Turwaye ibitotsi ibi bitinda, bigatinda haza intwarane, intwari zashize zigasezera ku isezerano. Mbese indwara turwaye ntiyakira? Mbese umuti washize igere yandi? Mbese ikaruvara amaso ntagitemba ngo dusange n'uwasabitswe imisumari dusongwa kuba amaso? Wowe unyumva ubyumva uyu munsi, fatanya nanjye turire, tuboronge, turire ibyacu, ubwacu ubugingo n'ubwa bene wacu basinziriye mu bujiji no kutagira icyo bitaho. Igihe cyo gutaha ni iki ngiki? Ukangutse we, witindiganya guhora, uhora uhombye umwanzi. Dore dufatanije na Kristo mwere, werejwe umurimo wo kudukiza. Yari Faris Nkundimana, ufite ifuhe, ufatanije na Kristo kubw'ubugingo bw'abaremwe. Haleluya, amen.